Urabona wa mugore Tereza, nagize gutya muguriza 1.5 miliyoni. None wumve ngo nonaha kano kanya mvuye kumureba, barambwira ngo yatorotse. Ntabwo wumva, amafaranga barayatwaye. Reba hano. Ngora ngwereke. Jeri, uyu nani uje urukungubita? Nani uje urukungubita? Amafaranga y'abantu. Hari ikibazo mufitanye namwe, hari ikibazo mufitanye namwe. 1.5 miliyoni. 1.5 miliyoni aje kuzimba mwari muhari. Ese we, ahangaha ko twaje kugabana mu kibina, twaje mu nkundo? Ninde uri gukundana n'undi we? None se uwo nguwo ufashe akaboko ni umugore wawe? Njye ndumva mutabipfa, ahubwo ikibazo ndi kwibaza ni uburyo yaje kugabana muri iri tsinda ry'abagore ari umugabo. Ariko nanjye uzi ko icyo kintu nagitekerejeho. Umugabo ari gukora iki hano? Aseka kanyura nyindutse mwana. Hari gahunda dufitanye njye nawe. Uzi ko bakomeje kuvuga ngo turi mu rukundo, njye rero nkomeza ndatekereje ko ari ibyanyabyo, niyo mpamvu ugiye meze gutya pe, sinkubeshye. None se ururimo? Ibyo nta kibazo, baba mu rukundo baba batarurimo, nansubiza ikibazo namubajije. Njye impamvu ndi hano ni uko umugore wanjye atwaye umwana kwa muganga, arimo muri murancaga iki. Eee, nta kibazo. Uwo mwana asa ameze ati? Shaka kwituma biri kugorana pe, yarwaye agakanzu. Eee, birumvikana. Iyo umwana atangiye kumera amenyo, ibyo ngibyo bibaho cyane, atangira kudiyara. Yewe, njye nari nzi ko wazanywe no gutereta, ariko ubwo wazanywe n'amafaranga, bagire vuba nawe ujye kwa muganga urebe uko umwana ameze. Ahubwo ko mbona umuyobozi wacu yatinze? Buriya ikintu cy'amafaranga ntabwo ari ikintu cyoroshye, bisaba kubyitondera. Buriya aracyari kuyakusanya, ayegeranya, buri wese amugenera ye. Uzi ubu yatinze kuyabikuza cyangwa se kuyapanga biragoranye. Nagiye vuba dore ndayakeneye cyane, ngiye gukemura ikibazo gifitiye. Wabuzwa n'iki se kwihuta, ko n'ubundi ufitemo imyanya myinshi wowe? Ariko se we, wabigenje gute ngo ubashe kugiramo imyanya ibiri? Eh? Ariko se we, muyoboye ko ari umumotari? Njye ndakora mu mumotari. Amafaranga mbonye rero mba ngomba kwishyura imyanya ibiri kugira ngo nzabone amafaranga atubutse, niteze imbere nk'abandi. Kumbe. Ahubwo ubutaha uzajyemo nk'itatu. Waba utangiye gupanga kugira ngo basi ndebe ko nashyiramo n'undi mwanya wa gatatu, ariko muri kino gihe urabona ko ibintu biri hanze bya Irani birakomeye, rero nanjye ngomba gufatira na kano kanya, ariko imyanya itatu ngomba kuyikora, ndabeshya? Cyane, niyo mpamvu bavuga ngo ingendo y'undi iravuna. Umuntu yakureba akagira ngo biroroshye. Reka ntabwo wakora nkanjye, ntabwo bikunda, sibyo? Ngendera amajoro, hari igihe nzinduka n'igihe ndara ijoro. Byakunda gute se njye ko nta moto ngira? Waba ari indaya ukabona amafaranga. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game. Блядь, я закричу. Si uyu twari dutegereje ra? Ese ni gute uje utwaye miliyoni irenga nkabona uri kuza utanaseka mwa? Muganga, ni hano nkubwire. Uke ugiye kubanza aza gufata birakanze. Ese we, ko ndeba mujyanye ibi bintu biraba ibyuya, ndumva ntangiye kugira ubwoba. None nta kibazo, nuko ariwe ufitemo menshi. None se kuba mfitemo menshi byatuma mukura mu bandi akamujyana? Ikintu cy'ibanga se bagiye kuvugana ni iki? Erega n'umuntu w'umugabo buriya ashobora no kuba akeneye ko amufasha kuyagabanya. Aya ntago nikoye. Wowe urabyumva utera? Wowe urumva utekanye? Erega hagiye yize imibare. Mwana nyagasani, ifite contribution y'amafaranga 150,000 ikora amazi arishimwe, leta nyishyura. Hari n'undi mugabo wanguriye kuri botike kwa madamu, hari umugabo ukunda kudukopa ibyo kurya, tumenya amafaranga 70. Uretse se uretse tubanze tuvugane. Ino munsi ndarya inyama n'ifi, inyama n'ifi do. Ntabwo uzi ukuntu nishimye buriya nuko utabizi. Umva se mugabo. Imana kuba uri mu muhanda bagakwandikira, rero bigahurira n'uko biri gushyiraho n'ibintu by'ibirarane, moto yabaye kuzayifata. Umva se buretse. Nk'ubu ushobora nk'ubu ngubu ninyafata n'aya mafaranga ngiye gufata, uraba wumva ndarya inyama nakuko Imana irakoze. Umva nyine mubwire, buriya mugabo mpisemo kugusura aha ngaha kugira ngo ariwe tuvugane. Urabizi ko ariwe muntu ufitemo amafaranga menshi hariya. Pe, aba ari nanjye ubanza, kuko ikintu cya mbere narwo ndi bujya hariya njya kubasezera, kuko directeur kutajya kuri polisi bishyura amafaranga yabo kuri ari nuze yo abutuburu abagore babagurira, umugore wanjye ajya batamugurira akantu k'akantu k'agatenge. Umugabo, umva se, umva tubanze tuganire bakuru nkubwire. Buriya mugabo nahuye n'ikibazo. Oya, watinze, oya, watinze, ariko twakubabariye no zibanze ntabwo wabibaza. Umva rero nkubwire ukuntu ibintu bimeze, nkubwire n'ikintu ashaka ko tuganiraho. Mu itsinda twari dufitemo miliyoni 2. Urimo urumva? Njye niba nakumva. Urabona wa mugore Tereza, nagize gutya muguriza miliyoni n'igice. None wumve ngo nonaha kano kanya mvuye kumureba, barambwira ngo yatorotse. Babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya? Urimo ahubwo urumva? Mukayasigamo. Mugano nyine namugurije miliyoni n'igice, nibyo ndi kukubwira. Ngiye iwabo barambwira ngo yatorotse, kandi nsigaranye amafaranga 500,000, nta n'ahantu najya kumubariza. Urabizi uriya nta aderesi agira. Allahu akibar, subhana. Niyo mpamvu nguhamagara. Urabizi ko ari we muntu ufite amafaranga menshi muri ririya tsinda. Amafaranga ngo ninde wajyanye? Tereza, miliyoni n'igice. Moto yanjye barayijyanye, abapolisi barayitwaye, ndabakwande, umugore aranyirukanye, ntabwo. Oya, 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 we, oya, oya, kutamukurikira ngo ugende uyazane aho yagiye ntabwo uhazi. Ese mugabo, tuzi ariko. Cyangwa ni imitwe mwapanze sha? Imitwe twapanze ariko gute? Akasa. Vuga gake n'abari abantu batabyumva. Gute? Mpa amafaranga yanjye, mpa amafaranga yanjye. Yacitse aragenda. Urabizi ko ngiye ntabwo nafata amafaranga ngo nyata uriya mugore. Nari nsigaye mwizera, ndavuga ati wenda tuzajya kugabana amafaranga yayo yaduhaye, ariko ngiye nasanze yacitse. Asigaye angahe? Basi barasigaye, bazimbabarire. Ndaguha hasigaye se ubu bariya byo bigende gute uko ubizi? Barandeba umwe mfite imyanya ibiri, ntabwo amafaranga buri munsi, none buri muntu arayatwaye. Baba we, baba we, ntabwo uri bukunde, wapi, mwese ndabazirika mu amafaranga yanjye. Ese ubwo mugabo wawe Iyi ni imitwe mushaka kunyiba. Twakoresha ibintu tukaza kureba ukuntu tubigenza, ko ariyo mpamvu nawe ngusoye nk'umuntu w'umugabo, wowe nzi ko ushyira mu gaciro. Ndavuga ngo Ntako. usobanure, ndavuga ngo usobanure, wenda wowe urabyumva unamfashe kumvisha bariya. None ubwo Yewe, ureba ukuntu utangiye ntabwo numvishe. kwisaza, nose njye ntihari mwayanjye. Ndabaha ako se waba udufaranga 200,000 wari ufitemo hariya, njyewe mu gihe nari mfite hafi 400, hafi miliyoni igezemo. None ubwo umuntu yaraje ahaguza ngatwara, wari kuba wamukurikiye mukajyana amafaranga, yabura nawe ukabura, mwembi tukamenya ngo mwari abajura. Ubu yakohereje ndakavuna vuna umuheto cyangwa se nimba nkubeshya mbwirwa cyangwa murare muri amafaranga yanjye, ntabwo aho ninjira mu nzu uko ushoboye uzanire amafaranga yanjye. Hano hari amwe y'umukecuru gusa uzifata ukaza ukamubura amafaranga ufite ngo bayatwaye. Sukuru urakanura rega, nta n'isoni kagwe muri wese kahita yuzura wakibyendewe. Ko mbona uyu nguyu koko yasaze gutya, ubu noneho bari abagore n'abakizwa n'iki? Waiki se kandi? Muga, ko nzi ko ari wowe munyamibare dufite hano se, yaragiye kwifashisha mu kubara. Ngaho se ndabura mwana umbwira yo turatwara. Mumubaze ngo inyuma yawe se, ahagaze inyuma yawe, mubaze ngo. Ubundi se ugiye kwiseseka inyuma aho, kandi uzi ko uri umubitsi, uri mu biki? Rero amafaranga yanyu angana ate? Buri muntu tumenye yatwara. Barayibye. Uvuze ngo iki? Ntabwo wumva? Amafaranga barayatwaye. Reba hano, urumva nta bwoba ufite? Urumva nta kibazo ufite mu mutwe wawe? Amafaranga twaruhiye turara amajoro. Akazi twarakaretse, ibintu byose turarara tutariye kubera ngo twishyure mu itsinda. None uri kuvuga ngo amafaranga barayibye. We, imikino nk'iyo ngiyo uyikura aha ngaha. Ntabwo twaje gukina hano, ibyo bintu bimenye neza. Uranyumva ko ndeba se uri kunturumbura? Uri kubona naje kwakutinga njyewe, uburyo utinyuka ukankubita? Wowe ufite mwangahe? Umva Wowe. Nkubwire, usibye no kugukubita, uzi ko n'aya marinete nayagukuramo? Ariko Mana we. Nayagukuramo nkayabyinagira. Umva nkubwire. Uranyumva neza, nta Umva soni. nkubwire. Umbwire iki? Umbwire? Ntabwo ari we muntu hano ufitemo amafaranga menshi ku buryo ari wowe. None ikintu kimbabaje ni ukuntu ari nawe ufitemo amafaranga make, urabona ra? Umva, niyo yaba ari 1000 narakiruhiye, uranyumva neza? Ntabwo uzi ngo nagikuye he, ntuzi ngo naribye ndakibona, ntuzi ngo narasambanye, ntuzi ngo nararoze. Umva nkubwire, mada. Umva icyo ugomba Umva kumenya. nkubwire, ye baba we. Amafaranga bayibye, kandi ikindi niwongera no kunkoraho, umujinya mfite ndawugutura, ndakuribata. Wari wabona ifoto y'abapfuye? Wari wapfa uzize amafaranga atari ayawe? Ndakuribata. Cyangwa shani wewe wayariye? N'uriya mugabo ufitemo imyanya ibiri. Mwarayasangiye sha, mwarayasangiye. Wowe uraza unsakuriza amatwi, wowe nawe. Umva, gabanya ijwi ku mafaranga yanjye, niyo yaba 500, uranyumva neza? Ntabwo uzi uburyo nayabonye. Wiyita udufaranga, ntabwo uri buve hano utaduha amafaranga yacu. Ubundi mugakankubaza, ibi bintu ntabwo bifitemo gahunda. Ngenda nabiyamye, mumva neza mwa bagore mwe. Njyewe mfitemo imyanya ibiri nishyura, noherezaga umugore aba ari uje kwishyura. Impamvu nije aha ngaha ni uko yajyanye umwana kwa muganga afite ikibazo, none ngeze aha ngaha bavuga yuko amafaranga ngo bayatwaye. Aho kugira ngo mwite kuri uwo ngegera y'umugore yatwaye amafaranga, muri gushwa n'aho ngaho bitabifite n'ahantu mwavuze aho tukajya gushaka uwo muvura muheto watwaye amafaranga, muri kuvuga ubugambo. Ariko ubundi ko wavuze ngo barayakwibye, bayibye bate ko mperuka ari we mubitsi? Nsobanurira aho bigeze, nuba bitangiye kumucanga mu bwonko. Ariko rero nubwo wabanje kuzana ibintu by'amahane, njyewe ntabwo navuze ko bayibye. Njyewe nayagurije Tereza miliyoni 1.5. Wiki? Nayagurije Tereza, njyewe ambwira ko naramuka atinze kuyabona azagurisha ikibanza akayaduha. Njyewe nagiye kumureba mu gitondo, bambwira ko amaze iminsi atari iwe. Ariko uzi ko wagira ngo ubwonko bwawe burahindukije, buri kureba inyuma? Wafashe umuntu w'umutindi nk'uriya utagira n'urwara rwo kwishima, umuheza miliyoni n'igice. N'igice sha! Njye narakwatse 200,000 ukabinyuma nk'umuyobozi mugenzi wawe. Ibyo mwibitindaho, ngewe Tereza mu gitondo namubonye mu rugo, tujye kumureba. Reka nkubwire, ahubwo twitinda, reka tujye kureba uwo mugore. Iyi radiyo izigiye igihe, ariko hari nashonje. Nyakubahwa Paul Kagame, abayobozi mwese muri kunyuma, banyita Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwe. Mwarakoze, sinkinyagirwa, ariko noneho nimutugwaneho, inzara itumereye nabi. Intwari ni nziza, ntabwo yiganyira, yishakira inzira. Uti murebe ukuntu aba bashigajwe inyuma n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi. Barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya, ahubwo mukayasindamo mitsingi? Ndarangije, mwana w'abega. Dore nguyu niwe mugabo. Umugore wawe ari he? Umugore wawe ari he? Umugore wawe ari? Umugore wanje. Sha. Uramutwera. Sha, ubwo tuhasanze n'umugabo turayabona. Nta make, nta make. Iminsi y'ubujura. Ntabwo ducika. Yewe. Ndakuri kureba. Yego. Uretse nyine. Ari he? Umugore ari he? Umugore wanje nyine yari yagiye guhaha. Mureheruka. Mutwereke. Amaki? Arareba nk'iki. Mubanza munsobanurire. Tanga telefone. Nyine munsobanurire. Murayaruka. Nyine bigenze ute? Akakavamo angahe? Mbere na mbere mu mafaranga yanjye. Amafaranga gande? Iki? Amafaranga Umugore gande? wawe ari he? Amafaranga Tereza yazanye turayashaka. Data, noneho mama. Tereza ari hehe? Nase kujya gari aganyu. Urafungwa. Yego. Nimudafungwa ngimbaye n'abica yanga cy'umugore wawe ari Ko he? nasengaga ko Imana yari yarambwiye ko nta bigeragezo nzahura nabyo, nkaba ndi kubona. Muhamagara sha. Tereza ari hehe? Mundeze kaga telefone. Wiki? Ya telefone yanje yo munyaze ndaguhari. Muratuye mu yinzu, atuye mu yinzu. Witubeshya, witubeshya. Hano niho iwanje. Witubeshya. Zamura ayo maguru mu birere. Oya, buretse mube mundije agatelefone nyine mbabwire, buretse. Umva. Zana telefone. Tubwira. Eh? Uratubwira hari cyangwa ntabyo utubwira? Yagiye mu bijanye no gushaka imibereho, ibyo kurya. Ubuze amafaranga. Umugore wawe ari he? Ariko se buriya Umugore wawe ari none he? mugiye kwihanira? Umugore wawe ari he? Mwitoze amafaranga ganyu ko Mumpe telefone umuntu mpamagare, mumpe telefone mpamagare. Ibi ntabwo Uzana byakunda. imikino ahangaha. Nibwo mwari Urabona turi abagore ukagira ngo ntabwo Ufata ariko. Oya, no sindiruka mbunga iwanje. Mfite Ariko wa mugore we wakwitonda. Hamagara. Hamagare. Mwigeze abateka. Uretse muhamagara. Shasheri, nasanze inyama zahenze, ikiro kigeze ku 9000, ariko mvuye kukigura ngo zibura 3.5. Nawe ngwino wumve ibyo. Ngwino, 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 ngwino. Tereza, twari twakumuze. Ngwino. Tere, ngwino. Uramuva ngwino. Uramukinguye ikirenge aho ngaho. Ngwino hano. Uyu mugabo wawe turamuturitse. Tere, ngwino hano. Ngwino hano, byarangiye. Zamuka. Ngwino, sanga umugabo wawe hano. Yego. Vugana. Ngwino. Bari kuyarira inyama. Ngwino. Dore uko kiri kureba. Banguka, banguka, ibintu byanjye. Nitwo ndi kubona mwandeye mu rugo rwanjye habaye. Baduteye, baduteye. Twaye twabuze amafaranga yacu. Ngwino ngusobanure. Amafaranga yo kunyura mu buyobozi. Nsobanura iki? Waranze akaguha nk'inshyi bankubise. Ngora ngwereke. Jere, uyu nani uje urukungubita? Nani uje urukungubita? Amafaranga y'abantu. Hari ikibazo mufitanye namwe? Hari ikibazo mufitanye namwe? Miliyoni n'igice. Miliyoni n'igice aje kuzimba mwari muhari ko baguriza mu itsinda rwagati. Mwarimu. Izo miliyoni n'igice wari waruri umutangabuhamya uriya mu rukiko wagamba ngo twahaye Tereza amafaranga, itsinda ryacu dutera imbere, twahaye Tereza amafaranga. Ibyo bintu mwabivuga ko Vugana n'uyu. mwakambaye. Wavugana n'uyu yaguhaye. Wowe wabuze ibye. Uri kunzibisha, Tere. Urebye nabi wowe nanakwihakana. Jere, mubwire, mubwire, baburane, baburane. Bigaragare ko uyafite rero. Ndago mvite nda amafaranga gwambaye. Ndago gafite. Ngaho ndebera, dore umuntu wizeye. Nta mafaranga, Umva, nta mafaranga. ntawe ujya, ntawe ujya, eh mama we. Nta mafaranga. Reka mbe ndyamye nyine. Wowe bagamba babaye. Dore jewe. Ugiye Baza kugira amafaranga ute? 400 Kugira byanjye. mbe ndyamye. Ari kuza no kuryama koko ubu Angahe? naho kuryama tugira. Yewe. Soni. Wari wambwiye ko uzagurisha iki? Wari wambwiye ko uzagurisha iki? Nabikubwiriye message. Wari wambwiye ko uzagurisha iki? Yabikubwiye. Nabikubwiriye. Nagufashe amajwi. Mfashe amajwi? Ninde akubwiye ko mu rukiko bemeraga amajwi? Yego, ntubagemera. Ninde wabikubwiye? Ariko wagizeho n'amajwi gusa. Mwereke videwo, mwereke message cya gihe wanyandikiye uri kuyanguza. Ongera se, ongera uvuge, ongera Uyu ni uvuge. njyewe. Ongera uhakane se shayi wanjye. Uyu ni njyewe. Ongera uvuge se. Wari uzi ko nakwizeye, nafashe amafaranga ndayaguha gutya Ongera. gusa. Ongera. Niko wari uzi. Inyama ibiro 3. Ukunda umbira iki wowe? Nawe wacaze ubwenge. Reka bagukubite, dore twafashe. Nubwo nari nakurakariye. Nkubuza kukaryasha, nkubuza kuganywera. Wemereye iki ko bagufata amajwi, bakagufata na videwo? Twafashwe. Haguruka tujye mu buyobozi, haguruka tujye mu buyobozi. Tugende batugende, kwanza tugende wowe. Kuki umugabo wawe? Chéri, njyewe banyicira. Ntumusige. Munyicira birangiye. Wareka kunyicira umugore, wareka kunyicira umugore. Nta buyobozi buhari, turaga mu buyobozi, tuzagabahereza. Murayaduha, murayaduha we.